Vyo, Mwami Yesu, ninje waziraga, wasize ubwiza bwawe, uza mu isi y'umubabaro, uzanywe no gushaka wari wazimiye, ndagushimira. Bibaye isaha ya cyenda, Yesu ati data ndumva nyotewe. Bibaye isaha ya cyenda, Yesu ati data ndumva nyotewe. Ageze ku musozi wita Bola, ati data ndabona isi yose yanyanze. Ari mu gashamba k'Igetsemane, abira ibyuya bivanze n'amaraso, ati data niba bishobotse iki gikombe cy'indenge, ariko nibibe uko shaka, ahubwo bibe uko ushaka, ariko nibibe uko shaka, ahubwo bibe uko wawe ubishaka. Bibaye isaha ya cyenda, Yesu ati data ndumva nyotewe. Bibaye isaha ya cyenda, Yesu ati data ndumva nyotewe. Mu bihe by'uburibwe bw'Umwami Yesu Kristo, nibwo bamushyiraga umutegeka Pilato, aramubaza ati ni wowe mwami wa Yudeya? Yesu ati wakabimenye. Pilato nawe ati mfite ubutware n'ubushobozi mpabwa na Kayizari, nagukiza amaboko y'Abayuda bene wanyu. Yesu nawe ati ukurusha icyaha ni ukungabije, data bishatse y'amalegiyoni imwe y'ingabo z'imarayika, iyi si nayizimya mu masegonda. Nawe amenya ko yigeze ibaho, Pilato nawe ati mumushyire Herode Agripa umwami wa Yudeya amenye ibimukwiriye. Yesu agezeyo ntiyagira icyo avuga, bamugarurira Ponsiyo Pilato umukuru wa Yerusalemu, Abafarisayo, Abasadukayo n'abanditse n'imiryango ya Yerusalemu baterwa rimwe, imiryango ya bene Yakobo bavugira rimwe bati nabambwe nabambwe muture kuriye Baraba, Baribanasi umwambuzi wacu. Bibaye isaha ya cyenda, Yesu ati data ndumva nyotewe. Bibaye isaha ya cyenda, Yesu ati data ndumva nyotewe. Wamuhaye inzoga ya sponge, ati mwami wa mwambuzi kuraho. Yesu ati data ubababarire, kuko nabo nibaza ibyo barimo gukora. Avuga n'ijwi rirenga ati data niki kikundekesheje, nguhaye ubugingo bwanjye mbushize mu biganza byawe. Nguhaye ubugingo bwanjye mbushize mu biganza byawe. Bibaye isaha ya cyenda, Yesu ati data ndumva nyotewe. Yesu ati data ndumva nyotewe. Bibaye isaha ya cyenda, Yesu ati data ndumva nyotewe. Bibaye
años.